Yes, Pacifique wokabyara. Kinshasa ishyano rirayigwiriye. Ishyano ryaguyeho. Ku munsi w'ejo. Ntago nshaka ngo tugaruke ku bintu byabaye ku munsi w'ejo, ahubwo noneho ni ibiki byakurikiyeho. Ibyakurikiye nibyo tugarutseho. Ejo Ariana ishyano ryarabaye. Uwo si yagiye. Kinshasa igakora amahano. Izi ngo iteze umutego we mu 23 irabarituye cyane bimeze bite rero none bakora tuzanye rero ntago ari ivumbi bakoze ishyano rikomeye cyane ku buryo noneho bari kwifata mu mutwe bakavuga ngo ese noneho ibi turabigenza gute cyane twiyiciye umufatanyabikorwa wacu ibi ngibi Kinshasa yakoze turaje byose tubabwireho uburyo bari mu mazi abira ndetse n'uburyo bari kugerageza kwivana muri iki kibazo gikomeye cyane noneho bari kukivanamo mu buryo bw'akasamutwe. Ubwo rero nubwo tuje kubabwira nibwo bwose tuje kubabwira ingingo kuyinda kantu kumvikana hagataho sibyo gusa ndakumva i Burundi nyuma yo kurekurwa ngo yari amaze iminsi ngarwaye cyane ese uraza kubisobanura ndabisobanura cyane yego ndahari neza ngo yari amaze iminsi arwaye twajyaga tubivuga ari muri gereza ngameze nk'akanyoni bakingura ubundi yabagatitira ngwe atitira ameze gutyo ariko ngo noneho ngo bakimara gutangaza yuko ngasoho agiye kurekurwa yabaye seriye nta rwanda amenya ko yigeze arwara none anavuga ati mugomba kuturekurana n'abandi runaka uwo ni indere abasangira ngendo uwo ni indere bamwita ale bamwita are irindi turaje tubivuge turaje tumubabwiraho neza akantu ku kandi ingingo zumvikana neza cyane wowe ngo bimeze bite ni hanyuma rero suko sivyo gusa bihari bwana Fisi ntaho bidahagije Imana ihorera intare za Salambwe waruze umuntu bita Kabuye uyu nguyu yari guverineri w'intara kiva amajyaruguru ku munsi w'ejo wari uhari ngaya makuru tuyatature neza cyane dufatanyije ariko Imana y'Izasalambwe yakoze akazi namwe ngo ndeka niririmbire yego urambuza nyamara ndaririmba uko naririmbye warabibonye ko hari icyo byakoze gute se byakoze iki byakenga se bigeze ubona bamuhitana ntago nyine bamuhitanye n'ibyo ntanga se wabonye bamutwara wapi ahonye se Bertrand Bisimwa bamurasa wapi none se byavuye kwirira ndirimbo naririmbye muvuga ati kuko kuboko kw'Uwiteka kuri bo ntibazakozwa n'isoni none se uwo guverineri we ngo uwo guverineri rero ni guverineri w'intara kiva amajyaruguru ariko wa M23 oya no ku ruhande rwa leta Kinshasa bamushyizeho ariko mvuye turi mu ryane nihuze nyine murjyana umwanya bityo kiva amajyaruguru irafatwa ariko Beni ni yafatwa asigara yoboye teritwari ntiyabuze byose nk'ingati imene yasigaye yoboye teritwari ya Beni kuko n'umujyi wa Butembo kuwugeramo ageramo yigengesere ni nko kuba wayoboraga igihugu ukajya kuyobora umudugudu insibo nukuva ku mwanya w'umukuru nyine nk'uwo nguwo ukajya kuyobora isibo umudugudu ni munini yego yarayoboye teritwari imwe ibaze nawe ukuntu kiva amajyaruguru ingana noneho uko pete n'igihugu hanyuma rero ayandi makuru yego atari ivumba agezweho intare za Salambwe zagiye zigiriza nka n'igisirikare cy'u Burundi ziricarira zirahondahonda intare za Salambwe zakoze akazi gakomeye cyane muri rusange mu magambo makeya turaje ibi byose tubirambure neza cyane gatanu kuri kagenzi kako hanyuma ari bwana Fisi yego ndagira ngo amakuru tujye tuyatangira ntabyo gutinzamo tugiye guhera kuri Kinshasa reka duhere kuri Kinshasa Kinshasa zero bakoze ibara yego bakoze ibara ndagira ngo ubisasanure neza bahohereza drone zirasa hariya byo abantu barabibonye senyagura inzu hapfiramo n'abantu ugiye kuzusobanura benshi ariko abapfiriyemo bari bantu ki bari bameze gute nomara kubisobanura rero ubavugeho gato kuko baramenyekanye sibyo nurangiza uhite utubwira duhite tujya uburyo Kinshasa yatangiye kugira gute kubyigobotora no kwicuza bikomeye ibyo rwose ndaze mbigarukeho ndaje mbisobanure neza cyane yego hanyuma rero bwana Fisi abantu bapfiriyemo n'abakozi n'ubundi bo muri UN muri rusange cyangwa se muri Loni mu muryango mukuru abapfuye abeshi bakoraga n'abakozi ba ONG n'ubundi nibo bapfuye ku munsi w'ejo bapfa mu gitero cyagabwe na leta Kinshasa ariko nabonye babihindukije bakabigira ukuntu babigorofanya ndaje misobanure bwana Fisi ku munsi w'ejo bari bagabye abapfuyemo n'abirabura n'abazungu n'umumama w'umufaransa bari ni babiri ariko none angana amaze kumenya ko n'abafaransa babiri n'umufaransa umwe wakoraga igisiga cy'urwara rurerure kimenye niko bimeze ejo Kinshasa yagabye igitero gikomeye cyane kuri drone zaturutse mu Bushinwa muri company ikora drone
nk'izo ngizo zagenewe kurasa abayobozi b'intare za Sarambwe. Ahangaha rero drone yazamutse yaciye mu kirere cya Goma. Ntuze y'intare za Sarambwe, ino radar y'intare za Sarambwe isanzwe ibaha amakuru yo hari igitero nk'icyo kibaye, yacitse amazi bwana Fisi. Nabonye drone zo ku rundi rwego, nabonye drone zo ku rundi rwego, ndavuga ati mana nyagasani, ahangaha ni uri butabare, nta wundi muntu watabara. Ariko izo drone zaraje nk'iyagatera, zari zifite amakuru bahawe n'ubundi n'abantu izo drone bwana Fisi zaje nk'iyagatera, ziraza amambere, igisasu cya mbere, kubera ko utaruhari ngiye kubanza misobanure neza cyane. Ariko cyaragiye ariko nabivuze ego cyaragiye kikubita mu mazi, ubwo ndi kuvuga Imana yatabaye. Icya kabiri cyari kigiye kugabwa ku rugo rwa Joseph Kabila Kabanga n'umudamu we, yego, ariko Imana iragikebura, aho kugira ngo kijye aho hantu kiragenda kikubita kwiyo nzu y'umudamu w'umufaransa wari ushinzwe gukora ibikorwa byo muri HCR n'ubundi muri ONG muri rusange, muri no muryango ya Zaroni, ni imiryango kubiye hamwe ariko ari myinshi cyane. Yego, amakuru rero ari kutugeraho bwana Fisi kugeza amaginganga, mudamu yitabye Imana arapfa. None Kisekedi yabuze uko abigenza, yapfuye yafuritse, aravuga ati Mana nyagasani ndabigenza nte, noneho ndabivuga gute ko mbona Amerika igiye kunkoraho, noneho niba nagize gutyo urana no miryango Amerika ifite mu kuboko ninayitanga inkunga nyinshi, sibyo? Kumva rero umukozi wabo yapfuye noneho yishwe na Kinshasa, ibi ni bigaragaza yuko Kinshasa idashaka amabara, inakora n'amabara buri gihe, kandi n'intambara Rwanda nta n'imibare bayasizemo. Yego, kandi ibimenyetso n'ubundi bafite, urabizi ko bigeze kohereza abasirikari Kinshasa. Si wabonye ibyo bahise bakora se, bari babohereje ngo bakore ubutasi nyine bamenye M23 ubundi koko ibintu Rwanda n'ukuri. Amakuru bahakuye nuko basanze ko M23 koko ibintu Rwanda ari ukuri, batangiye kwicira abantu cyagiye bahise ko banica umuntu ku muhanda kumugaragara igisirikare. Si wabibonye? Apana ni polisi n'igisirikare, ni polisi n'abasirikare barakubise n'abaturage bakajya baza bakihondagura bakamwica, bamwicira mu muhanda. Kandi rwose mu mategeko n'ubundi agenga ikiremwa muntu, cyangwa se sinzi wenda uburyo nabisobanura, ariko ubundi ubu ikiremwa muntu ni ikintu gikwiye kubaho niba afashwe n'inzego, kuko mu Rwanda ubona babigenza. Ntago mu Rwanda bafata umuntu ngo bamukubitire mu muhanda, ntago mu Rwanda bicira umuntu mu muhanda, ahubwo icyo bakora baramujyana, niba ari ibyaha ashinjwa akajya kuburana, yabitsinda akarekurwa, yatsindwa agahabwa igihano n'ubundi giteganywa n'itegeko nshinga ry'igihugu rigenga aba bakoze ibyaha. Ariko Kinshasa ibyo ntibibaho, kandi amategeko si kuvuga ko adahari, arahari. Ntaribu bagira reka ntaribu ni nyinshi byo, nta na polisi y'umwuga bagira, nta n'igisirikare cy'umwuga bagira, niko nge nabivuga. Yego wenda ni igihugu baragifite, ariko uburyo gikoramo buratangaje. None rero rero utagira ngo Amerika yarabyibagiwe, burya muri raporo bakuye hari Kinshasa nabyo birimo. None indi raporo yihuse cyane rero, ntare za Sarambwe zahise zimenyesha ako kamwanya bikiba ati turamenyesha abakongomani bose yuko bagomba nyine kuba maso kandi bakaba batanga buhamya bw'ibyo Kinshasa igize gute ikoze. Ibyo singe wabivuze ni Laurence Kanyuka ku itangazo yasohoye. Bamenyesheje yuko igitero cyahitanye abantu 3 mu mujyi wa Goma, barimo abakozi ba ONG umwe ukomeye ndetse n'abandi babanaga mw'iyo nzu muri apartment yari hirya gato y'inzu ya Joseph Kabila Kabanga. Igitero cyagabwe kuri guverinoma, bari bagamije kwica abayobozi ba AFC/M23 kubw'amahirwe basanga abayobozi ba AFC/M23 bari bagiye mu nama mu rukerera bwana Fisi, nkubwira ati dusenge turirimbe tugire gute n'uwo wandi ubusurana bitakoze cyakoze. Herega byabaye muri rya joro ririmba ndirimbe njyamisha mu bwanya gubatse bubisi nzakagendana agakiza k'Imana we nzakagendana. Nandike ngarero yaho ngaho rwose muri comment bwana Fisi. Ibi ngibi byajyanye n'iyi ndirimbo nakubwira ati kuko ukuboko kw'Imana kuri Makenga ntago yamukoze isoni, kuko kumukoze isoni ngo kumwica. Noneho ingingo yumvikana inarya izindi kugira ngo bigende neza rero, kugira ngo bigende neza cyane tudatinze kuri amakuru, kuko urumva nta yejo kandi wayavuzeho. Uyu munsi wa none Kinshasa bihagaze bite kuri icyo gitero? Kinshasa ukuntu bihagaze rero nta kundi kuntu bihagaze usibye ko bakoze ibishoka ibyo ari byo byose kugira ngo igitero bashaka uburyo kiba kikuraho. Mu buhe buryo rero? Uburyo rero babikozemo, barebye nyine ari byo by'ibyo navugaga, babona yuko biri bubakoreho, bavuga ngo reka turebe atu Rwanda bura ntago twarushizaho kino kirego. Kisekedi aratekereza, ateranya inama y'abaminisitiri, baribaza baravuga ati ko byagenda uko ariko kose byadukoraho, reka tubitwerere Kagame, reka tubitwerere u Rwanda, babishyira ku Rwanda. Ayo niyo makuru ari kugenda avugwa
kugeza ubu rega nta bundi buryo babigira ariko rero njye hari ikintu nibaza niba avuga ko Tshisekedi Tshisekedi avuga ko ku Rwanda ari umufatanyabikorwa wa M23 ko ndetse n'abasirikare babo ari bo bari hariya none gute bahindukira bakajya kwiyicira abaturage babo bari kurinda yewe rero wa mugabo ariko wumvise icyo bari bagamije kwica abayobozi ba M23 kandi koko nibyo bagabye ibitero aho bari batuye u Rwanda nimba kuko banafatanya ntago bajya kwica abayobozi ba M23 ntago bishoboka kandi ubuce ikintu u Rwanda rwanagikora none se ubundi u Rwanda rwinjira mu bibazo bya Kongo te hari umunsi batabihakana se nitubizi n'isoni n'ikimwaro Tshisekedi ibingibi nakamenyero bwana Fisi nakamenyero uyu muntu ararwara igicurane ngo burango n'u Rwanda uyu muntu aragira ikibazo tuburanika uyu muntu no ntaho bidahagije ntago bikiri muri Kongo gusa ntago bikiri muri Kongo gusa iyi ndwara yanayanduje Neva wo mu Burundi nabyo turabigarukaho ibi rero kuri Tshisekedi jewe mbifata nk'ibintu bisanzwe biraho none se wigeze ubona u Rwanda rwigeze hari ikintu rwasubije rwigeze ruvuga Rwanda kubanza narwo rwabahaye gasopo Rwanda ariko nyine bibonye u Rwanda rwabahaye gasopo oya kubeshyera u Rwanda nago byakugwa amahoro ntago wapfa kubabeshyira ngo bigende gutyo ngo baguhereze ariko nimba atari ukubeshya cyangwa se atari ibyo sindabimenya neza hari amakuru kuvuga yuko ngo bafite ngo ibimenyetso ngo bifatika ngo byuko ngo u Rwanda ngo babonye ngo drone ngo zituruka ngo mu Rwanda ariko se u Rwanda rurasa muri Goma nkandi ariko ko bunzi ko Kinshasa batajya bagira ibanga babishyize ahagaragara ko batarabishyira ahagaragara mpamvu nuko bahushije ntabyo bahushije igipimo nuko bahushije yureka se ngo bishe Kabila cyangwa bisenya Rugabo ukareba ubu ngubu nta muntu wari burare mu nzu abe Tshisekedi inama yari kwitayiteranya bati twatubari tujye mu mahoteli akomeye y'ababirigi hari arahari Ubufaransa buranziye baranyishe inkunga bampaga barayihagaritse Abafaransa ariko wasanga bagiye asaba imbabazi z'iki Abafaransa sibo bari bakuriye zino operation kusana mugani sibo bara niba bimennye inda bakaba bashyize muri target nabi ngo drone bakoresheje zaturutse mu Bushinwa ariko ntago ari Abashinwa baje gukora iyo operation Abashinwa bo baragurishije ni Shinwa kandi Abashinwa baranapirata buriya niba bicyane bamuhangitse buriya yaguze izamake noneho bazihaye colonizer ko zigomba kurasa zirahusha hezo ngo twarenganya Neva twarenganya Tshisekedi bambe cyangwa barashe nekare none se saba Faransa bimennye inda gucunge neza Abafaransa baraje urugamba rurahinduka we nabyo ubona cyane baraje bazana izindi tekanike z'urugamba bahindura ibintu byose ndetse ikindi cya kabiri ucunge neza mu ntare za Sarambwe urumva harimo ibyitso ejo ku munsi w'ejo hareba nabonye bafashe bafata bo muri Nyabyondo busa umuntu uri Masisi agambanire mu vetero wa Gutegoma cyane ntago hamenye bagambaniwe n'abari muri Goma indani ubundi buriya hari n'igihe urabona ejo bundi hari umugabo bafashe afite amapasiporo agira nko kurangahe yagendaga ajya Goma akajya Sake akajya Bukavu noneho Bukavu rero niho yari afite navuga nk'ikisi nyine ahataha hanyaho ahaba aho ibintu imipango yose ayitegurira rero uwo mugabo bamufatiye hehe muri Uvira ni Uvira niho yari yarabisize ntago ari Bukavu sura ariko Bukavu yahageraga Goma kahagera akagera hariya ku kibuga cy'indege Kavumu akagera ahantu hose agenda kusanya makuru agambana ubugambanyi bwose byarangiye rero bamucakiye ubugambanyire y'ubukora ukorera ugerageza guhindura location bigiye mu buryo bugiye butandukanye Hano Pacifique aya makuru rero turayavuze bihagije n'uburyo Kinshasa biyamereye gutyo tubiveho Guillaume Bunyoni kwa Neva Neva rero byagenze ute kugira ngo Guillaume arekurwe ubundi niye mpamvu nyamukuru yatumye uyu nguyu bamurekura urabona ndashaka kubisobanure neza Chamwa cha Mapinduzi urayizi from Tanzania ni ishyaka riri ku butegetsi rya Samia Suluhu Hassan ndetse n'abafatanya bikorwa babo ba Chaka Chikwete ndetse n'abandi bagiye batandukanye yego hanyuma rero urabizi ko bafitanye umubano udasanzwe kuva na kera ibi byamwa byombi yaba CNDD FDD yaba Chamwa cha Mapinduzi ndetse mu kuva kera barakoranaga kuva ku bwa Pierre Nkurunziza n'abandi babanje barakoranaga cyane kuko bana bafashije hanyuma rero barebye baravuga ati rero urana Guillaume Bunyoni uyu ni umuntu uzi tactique cyane zijyanye n'imiyoborere
ni umuntu ukomeye cyane kuko ari inshingano yagiye agira nyinshi cyane hano mu gihugu cy'u Burundi. Babwira Neva baramubwira ati kugira ngo ibintu bibe neza bigende neza tugomba kubana waramaze kurekura Bunyoni. Yego. Uyu Bunyoni rero hari ibyaha byinshi yagirizwaga na leta y'u Burundi. Ndetse bigeraho bamukatira burundu. Ariko yaramaze imyaka 3 afunzwe. None Neva mu buryo bwo kwisobanura we yisobanura avuga ko impamvu yarekuye uyu mugabo ari ikibazo cy'uburwayi ngo yifitiye cyamugezaga cyari hafi kumugeza hehe ku rupfu. Biba ngombwa ko bamurekura. Uyu mugabo rero bwana Fils ukeka ngo yashinzwaga ibihe byaha. Uyu mugabo yaregwaga ibyaha byo kushaka guhirika ubutegetsi. Urumva gukura ubutegetsi no kwica umukuru w'igihugu. Perezida Evariste Ndayishimiye. Agashinzwa kandi gutungwa imbunda cyangwa se intwaro mu buryo bunyuranyijwe n'amategeko. Agashinzwa kuyobya abene igihugu abaturage. Agashinzwa kwigwizaho imitungo idafite ishingiro zaho ngomba nyine binyuranyije n'amategeko yaho yaba yaraturutse. Ikindi cya gatatu ari nacyo kinarenze yashinzwaga n'ubundi gukorana n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi sibyo. Hanyuma rero uyu mugabo rero impamvu Neva ubundi atashakaga no kumurekura ariko byabe ngombwa kamurekura bitewe n'icyo gitutu cya Tanzania n'umubano bafitanye. Bura aramutse ashwanye na Tanzania ibintu byaba birangiye nubwo ari ukuntu batumvikana ariko imbere mu butegetsi barumvikana. Ariko ngo impamvu nyamukuru ngo yafunze uyu mugabo ngo uyu mugabo yarakaze cyane. Uyu mugabo yaramugizayo. Reka nkubwire uyu mugabo ubundi mu buzima busanzwe yari ministiri kuva mu 2020 kugeza mu 2022. Bivuze ngo yarabaye ministiri w'intebe imyaka 2 sibyo. Uyu mugabo kandi yari ministiri w'umutekano rusange mu gihugu sibyo. Yagiye ku mwanya 2015 kugeza mu 2020 kugira ngo ajye ku mwanya wo kuba ministiri w'intebe. Mbere yaho gato kandi yarashinzwe umutekano w'imbere mu gihugu. Urumva yabaye ministiri w'umutekano kuva 2007 w'imbere w'abaturage nyine mu gihugu kuva 2007 kugeza 2011. Urumva iyo mirimo kuva igihe uyu Guillaume yabereye mu butegetsi nta mwanya woroshye n'uyu numwe yigeze abaho. Uyu mugabo rero yaboyo arusha politike cyane Evariste Ndayishimiye azi kubana neza n'abaturage. Neva rero yararebye abona yuko ashaka kumukubita coup d'etat arangije aramureka. Ibi ngibi ni bike mu byo mvuze. Hari n'ibindi mirimo rero yakoraga. Uyu mugabo yari afite ubucuruzi bujyanye n'igitoro, petroli, gaze ndetse n'amayisasi hano mu gihugu cy'u Burundi. Niwe wari ufite isoko rinini hano mu gihugu cy'u Burundi, niwe yasupplyingaga mu bice byose by'igihugu. Uyu mugabo rero bamukuye kwibi bikorwa byose babihereza umugore wa Ndayishimiye Evariste Ndayishimiye. Igitoro gitangira kubura kandi Tanzania yakoranaga neza n'uyu mugabo. Bakaba bamutegetse kumurekura ariko uyu mugabo ngo yari ikigoryi muri gereza ariko yamaze gusohoka bamugejeje hanze ngahinduka seriye. Ewana kumwe Neva umubona nawe hanze yigize ntibindeba yikubitisha ibitwenge ngo yajyaga gusura Bunyoni muri gereza. Burya niwe muntu yamusuraga cyane yamusuraga cyane keshi gashoboka ngo yahagera bya bindi by'ibitwenge no kuvuga asa n'uwiganirira atebye ko byabaga byarangiye. Yahageraga ari seriye ry'inyokuru ndamubwira ati bitesha. Urumva yanamurakariye kugira ngo ubyumve. Ariko Guillaume nawe Bunyoni yabaga yigize ikigoryi muri gereza yabona abasorviye agatangira agatitira akajya kwihishahisha bavuga ngo yatangiye kugira ikibazo cy'ihungabana mu mutwe. Ariko yaberetse yuko ibyo Neva yigira yamufatiye nk'ikitegererezo nabamwigiraho arangije asotsa abasore. Ikintu kigiye gukurikira rero Neva ntago arongera gusinzira. Ntago ari businzire yasinzira ate uwasinzira uzi kubanye n'umurozi mu nzu ntibibaho. Wasinzira uzi kubanye n'umwicanyi afite n'intwaro kagiye kumba tubagiye kumplaningira no umuntu wawe ari umuntu ministiri w'intebe papa urabyumva uzi ko yafunzwe akwe ko mwanya no yaranabaye n'igihe kinini mu bya gipolisi bashinzwe umutekano igihugu cyose arakizi muri make cyose arakizi ndetse n'abaturage baramuzi. Mbese ni nko kumva ngo Reveriye ngo barashwanye na Neva sibyo rero Pacifique nuko rero bihagaze uko. Reka tugaruke kuri drone. Katugaruke kuri Bertrand Bisimwa na drone zaturutse mu Bushinwa. Bahaye gasopo Bushinwa. Urumva uvuze iki Veterano nayo nta mikino igira. Babwiye ati Ubushinwa nibwo buri gutanga inkunga zo kutwikira abayobozi kandi mu by'ukuri ntibikwiye. Barafata drone za mbere bafite bakazitwerera Tshisekedi rero ntibakamenye ko Tshisekedi yamaze kurangiza diro kera.
Tshisekedi aratanga nawe ibuye rihenze riri hano mu gihugu rero Ubushinwa rero ni abacuruzi kandi baracuruza intwaro je numvaga badakwiye no kubikoma nta nubwo nakwiye kubikoma namugani kuko nayo mu 23 nayo ijyanye amafaranga bayihereza drone nta mafaranga n'amafaranga n'amabuye ahubwo ikibazo cyabaye iki babahaye inshinwa nyine bayishima zidakora akazi nk'uko zagategetse none se ntabwo ureba zirahushije ariko nigeze kumva ngo hari umuhayiti w'intare za Sarambwe ukaze ngo waziyobesha reka nyange ejo ndi gukurikira amakuru bavuze yuko Goma babonye drone zije zidasanzwe oya ngo bari babibonye mbere yuko zahagurutse igisangani bafite amakuru suzi ko bajya bagira gutya bagakotorera ibibuga batabiriho rega nta nubwo kandi ikindi kisangani umenye ko hari abantu baboreka hari abantu babwate mwitegure rero biraje kabisa amakuru mfite nuko hari umuntu ushobora kuba araje akaziyobya barayobya ewana ariko n'ubundi birangiza bashatse kuzijyana mu Kivu birangira saa 9:00 ngo nka 10 batari na 20 iya mbere barayiyobeje irasa mu Kivu iya kabirije barayobya wapi ko irahusha n'ubundi itayirasira kuwo muzungukazi yari igiye kurasa kwa Kabila kandi bari bahari Kabila ari butapfa ariko Kabila ntiyari bupfe ariko umuryango we wari bupfe we ntiyarahari yari yagiye mu nama yari yagiye ntabwo kandi iyo nama aho yabereye bari bahazi nanjye sinari mpazi na n'ubu sindamenya ngo ni gusa amakuru ari nuko bari mu nama niko bitangarije icyo gihe bundi abayobozi b'intare za Sarambwe ngo bakora inama bugiye gucya kandi biragoranye ko bamenya ngo barayikorera kereka umugambanya ari muri bo abayari muri bo ubundi kuko iyo bapanze inama bo ubwabo bafite kode bahamagaranaho bakajijyamo sibyo kandi nta bose niba bari hamwe nta wagambanira undi koko bose bapfira hamwe akomaranyishe Kinshasa ibi bintu yegukanye aba bafaransa kandi ubanze ro babagira inama si byose nahoze mvuganye si byo amafaranga mushora hasi mu gisiga muyashore mu madrone menshi zizabahereza umusaruro kibazo ntago intare za Sarambwe zemerewe kugura intwaro nicyo kibazo gihari rero nimba batemerewe kuzigura kereka bagiye gisangani bakazishimuta bakaba bazikoresha gute se batafata riske ngo bazigure none se bafata riske bazigurishwa nandi igihugu cyabagurisha intwaro cyahabwa ibihano cyo kintu uracyumva uzi ukuntu ndi nkabo nabigenza nacitinga wacitinga ute buryo nacitingamo no gushaka nk'abashuti banjye nshobora kunyura nko ku gisirikari kindi runaka kereka bagiye igisangani Museveni si bumvikana si yabagurira intwaro se Museveni si banavuga Muhozi ntavuga ati nimba uriya mujyi mwana nawe kuwufata reka tuwubafatire kuki si iyo dira atayibakorera bwihishwa akayikora akabibahereza ntago byo bishoboka ako ntago bishoboka barashisha ni kamikazi kandi bazisanze hano mu mujyi wa Goma rero tekinike y'indireri hari bwa nyuma ni ukujyayo nyine nibajya kuziba bakazishimuta iyo nanjye niyo nari ngiye kubagira ati kuko bajya barasa gisangane bagerageze bakoreshe tekinoloji urumva mungani hariya n'abarabu bavuze ngo tekinoloji bakoreshe tekinoloji hanyuma bagende bagera igisangane bashimuteyo nk'ebyiri barangiza bajye Kinshasa barasa cyangwa bagiye kurasana za Kareminandi ntabwo byoroshye mu yandi makuru tunasoza iminota irimo iratugendana reka twerekeze nko mu Minembwe gato turebe uko bimeze mu Minembwe rero uno munsi nababwiye yuko intare za Sarambwe zaramutse zigiriza nkana ikitwa FDL ndetse na Wazalendo bana bari gukumbanya iki noneho FDL izo hari FDL ni nyinshi ziri muri biriya bice ni nyinshi cyane bwana Fisi ariko intare za Sarambwe icyo bazikoreye hari zaturutse mu kibira mu gihugu cy'u Burundi shyashya zaje ziza kwiyunga n'aba FARDC na Wazalendo baza hano mu bice bya za Minembwe ni ibice byinshi cyane barwaniyemo ntagiye kurondora amazina ariko nundi biherereye muri komine ya Minembwe ndetse ibindi biri hafi na za Poezero ibindi biri hano za Gatogota na za Ruvunge aho hantu hose intare za Sarambwe zabakosoye ariko ibyo bitero zabakosoye ariko ibitero biri kuba n'ubundi na none amasaha baracyari kurasana muri make urugamba ntago ruragira gute ruragaragara ngo twari twakamenya ngo ninde uri hasi ninde uri hejuru
sibyo akaba ariyo mpamvu tukiri gukusanya amakuru kugira ngo tuze kubasobanurira neza cyane akantu ku kandi ku byabaye turaza kubahereza ripoti hagati mu gicamunsi tubabwira uko byifashe nanone kandi bwana Fisi nkaho bidahagije burya intare za Sarambwe zitega imitego myinshi cyane kuko zitazuri bufatwe mbere ahangaha rero bateze icyitwa abantu basirikare bangora aribyo njya mvuga ati nta musirikare w'umunyamahanga uzazanga kubite mu vetora ikore muri Kongo kereka FARDC yonyine niyo ishobora kubikora ikabigeraho ntabwo yabishobora nayo hari igihe yabishobora kuko bajya babishobora nk'ubu muri za Masisi rugamba ntirudimbanyije ntibamaze gufata uduce twishi amakuru ari kungeraho none ahangaha bwana Fisi nuko mu bice bisatiriye aho bita Baraka urabona Baraka umanutse hano muri territoire ya Mfizi ukamanuka niho iherereye ubundi ya Baraka ura mujyi wa Baraka mama 23 yagitega mbushi itega mbushi igisirikare cya FARDC ndetse n'abantu basirikare banyangora barangije mbushi bayigwamo bayiguyemo intare za Sarambwe nta kindi kintu zikoze usibye kubarasa none abasirikare bangora barakaye n'abasirikare ba Tanzania yakujije ibijyanye n'amarozi none intwaro ngo bazikagiye ngo ku buryo zitari buhushe none abanyangora nabo bazanye intwaro nyinshi cyane bagiye kuza ngo kurimbure mu veturu ku giciro byasaba icyo ari cyo cyose aba mercenary batangiye gushyushya drone uri kumva ibintu bimeze nabi hanyuma rero dusoza bwana Fisi iwarikare niho hari ikibazo ahubwo gikomeye ngiye nabonye kinakazi cyane abasirikare b'Abafaransa babaye benshi sinzi niba bongeye kohereza abantu abasirikare b'Ababiligi nibo bari kugaragara mbese hari kugaragara abazungu b'uruhu rwera gusa ndetse n'abazerendo n'aba FDLR barasanga hafi 4,400 ariko Muvetuwa imaze gukuramo hafi nk'icyabiri barasira hariya muri za Rubaya narabibonye kare bo batatse none ubu tuvugana bamaze kwidekarara yuko bagiye kuza kwataka ku buryo bukomeye bahereye Nyabyonda hejuru Muvetuwa afatiye ba maneko babo bageze kuri 4 n'abaturage 10 bakoranaga nabo babahereza ku makuru barabafashe ku munsi w'ejo ngira nabigarutseho ku mugoroba none bemeje kwataka intare za Sarambwe kugeza ubu nta sasu riravuga ariko amakuru dufite nuko isa ku isa bishobora kuza kugira gute guhindura isura ayo masasa akaba yatangira ubundi burerebye urabona urugamba rukaze cyane rutagiye kwerekera Warikare nanone ni Warikare ubundi nyirizina ubwira ntago ubukuntu mbere byari bimezo wabonaga yuko biri ku boosting ubona ko nyine kwataka Uvira ari cyo kiri kujya mbere ariko ubu wapi ndabona Warikare ariho biri kwimukira Hano Pacifique reka dushimira abadukurikiye hano kuri Top Kivu News tubifurize kugira igicamunsi cyiza ndetse n'umunsi mwiza n'umunsi mwiza mani barinde turabakunda cyane yego bye bye